我要问妈咪，这担心你的眼泪洒完几滴，你不给那么晚的 boss 你，他们你要不能自杀，如果他继续睡。Kuchimanza zabantu isi Morunge ngukwi midimwe ya jenzi Bazinjinga imbisozi Kwibahisha mbiza shoboka Mubikombe mubibaya Bahunga amasoyo wabanzi Nagusabye mami wanje Mbashisha kuza kwa chiranda tinya Nibiasabye na bobose Abafitisha karyo kusha kimana Itu saru hirubusa Hoya hibikabeho Nugu mganza tibasie Mubaraka za wetu zanesha Itamboja we Yesu Susara wa umu wa marogo Amaraso ya we mami Nadashimbiri Nadesa wa njiri Shukoke na mubani gosi Thank you.
Cereza, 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 cere
twakire isanduku igiye kuza igira imbere ndaza kubasaba ko mwese kugira hejuru kugira ngo twakire imbuga n'umunsi urakoze nsabe abari muri protokole ufashe kwinjira muri gahunda igira imbere ndaza kubasaba ko mwese kugira hejuru abe abari muri protokole abari ku mwanya mbere mu kuza kudushyira mu ndege zo gukomeza kugenda shoje dukomeze urakoze nagira ngo dutangire gahunda
y'uyu munsi ubwo tumaze kugeza umubirimo hano nagira ngo dutangire gahunda y'itorero yo gusezera hari abateganyijwe kugira ngo batangire gahunda yo kuririmba ndetse no gusenga mbere yuko dutumira abantu kuza gusezera nagira ngo igihe nikigera abashinzwe protocole baraza kuyobora abantu uburyo bari buze gusezera ariko turaza gukoresha uyu muryango wa hano niwo turi bukoresha ari ukwinjira no kugaruka birasaba ko tugendera ku murongo umwe hanyuma turaza kugarukana n'ubundi muri uyu muryango dusubire mu byicaro hanyuma yaho turaza gukurikira ijambo ry'Imana reka duhereze umwanya abari muri gahunda yo gusenga ndetse no kuririmbisha kugira ngo abantu batangire gusezera murakoze nituyirangiza gasheje araza gusenga hanyuma gahunda zo gusezera zikomeze n'ubundi turakomeza turirimba nzabona Yesu mu maso umusaza tujyana niho nzamwitegereza ko ari we wamfiriye nzamurora mu maso ye turi kumwe mu ijuru menye ukubwiza bwe busa ndamusingiza iteka ubu ndamutekereza ariko simurora umusuhire uzaza nzamubona n'ubwiza nzamurora mu maso ye turi kumwe mu ijuru menye ukubwiza bwe busa nzamusingiza iteka tuzishimire imbere ye ubwishavurishize ibigande biganduwe naheje nyehakeye nzamurora mu maso ye turi kumwe mu ijuru menye ukubwiza bwe busa nzamusingiza iteka nzanezererwa imbere ye nzamurora mumenye nzabana na Yesu nkunda niwe mukiza wanjye nzamurora mu maso ye turi kumwe mu ijuru menye ukubwiza bwe busa nzamusingiza iteka reka dusabe buri wese ace bugufi mu mitima twambaza Imana data twese udukunda cyane uri mu ijuru twongeye gushimira uburinzi bwawe bukomeye cyane bwabanye natwe twese abagejeje muri data ugihumeka nuko wabyemeye izina ryawe rya ntabwo icyubahiro tugushimiye urukundo dukunda wagaragarije Karuvari ubwo waducunguye twakoze ibyaha
urukundo tugaragariza mu mibereho ya buri munsi wongera uherwa icyubahiro. Twongeye kukwereka impamvu iduteranyirije ahangaha yo guherekeza mushiki wacu wadukuwemo. Reka tugusabe Imana igira neza ngo utubabare ibyaha, udukureho umugayo w'uburyo bwose, utwambike imbaraga iturutse wa mwijuru ituma tugusobanukirwa kandi tukakwiringira. Nutuvuga ku bicu uzasange tutaracitse intege, uzaducira mu bwami bwawe. Reka muri aya masaha twongere nyagasani kukwereka aya adasanzwe kandi atateganijwe, urupfu kandi n'icyaha. Reka tugusabe kugira ngo twese uduhe kwitandukanya n'ikibi n'igisani kibi cyose, kugira ngo amasezerano yawe aduhamiriza yuko abapfuye bazazuka, twese tuzabe twarasinzire mu buntu bwawe, n'abandi bazaba gutegerereje bakiranutse, maze igihe gikuriye nikigera ari abacu basinziriye ari n'abagihumeka, tuzaturane mu bwami bwawe. Turakwinginze kugira ngo uyu munsi wose uturinde ibiza, uyu munsi wose uhagarikire gahunda zose z'uyu munsi, abari mu mayira baza ubayobora amahoro, abarahangaha ubarinde, nitusoza amahoro n'imihango igasoza amahoro twongeye guhimbaza izina ryawe. Turakwinginze kugira ngo impamvu zose zadutera kuja kure yawe zitsindwe, ahubwo twese twegereze kandi amahoro yabane natwe uhera mu sigyo zizagarukira, tubyambaje mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze. Agira ngo dutangire gahunda yo gusezera ababi dufashamo baririmba, abo muri protocol bagiye kuyobora abantu bo gusezera. Reka buri wese ajye ahaguruka ruko bamuhagurukije kugira ngo tutaza kubyiganira muri uyu muryango. Murakoze cyane. Turaba turirimbiye kane. Aramakuru meza menywa n'abagenzi basebera kure yabo kuko zayenda kuzamubwiza andagi ye kwimi oma ye a na bizi kwa zagaru kwa za zargo za abagenzi bose baremye ba ukiza naza kwima ibituro byabera bose uko bangana byose bizakirwa rwose kandi inteko z'abasinzira mu kuzimu bazongera gutura ku isi azaza ndabizi kwa zagaruka nuko azaza rwose azaza bose baremye baza umukiza na za kwima takiza dutanya muri yose nshya nziza tuzaririmba uko twakize abacunguwe bazaba bavuye hose ramye umwami wo mu ijuru azaza ndabizi zakira umukiza naza kwima haleluya haleluya iteka nitwitonda tuza hatura maso nezerwa kanduje wiringira mazo zambarika mbaryiza azaza ndabizi kwa zagaruka nuko azaza rwosaza abagenzi bose
baremye bazakira umukiza naza kwima. Turebye munani. Abarokotsi ibyago byo hasi bazakoranywa, abazatumira zayana nabo. Umwami nagaruke kondera rye rizavuga, amateka zabagiye azabayabararitse. Abazatumira zayana nabo. Uwo Musa bapfuye muri Kristo bazazurwa, bazava mu bituro nka we rwose. Abo yitoreye bazimana nawe mu ijuru, ubwo azagenda azayana nabo. Azabayabararitse ubaraso, nibutagira ukwitaho nje nkwikurikirire, naho inzira yazitirwa naho yakukumuka. Ko wayinyuze mo mbere nyicamo mfite ishimwe, mukiza ngukurikire wamviriye amaraso, nibutagira ukwitaho nje nkwikurikirire, naho naterwa n'ibyago nkageragezwa cyane. Waragerajwe nawe mwami ngu kurikize, mukiza ngukurikire wamviriye amaraso, nibutagira ukwitaho nje nkwikurikirire, nibunyobora mu ishavu nibanjye nankanenwa, wigeze kuba ruvumwa nanjye ngukurikize, mukiza ngukurikire wamviriye amaraso, nibutagira ukwitaho nje nkwikurikirire. Turebye 21. Ndegera umusaraba naniwe nkennye mpumye, singira icyo nitaho rwose nshaka gukizwa, mwami ndakwizigira mukiza wanjye mwiza, andicuzi imbere yawe mwami Yesu nkiza ubu, nakwifujije kera njya mbabazwa n'ibyaha. Yesu ambwira neza ati ngukize ibicumuro, mwami ndakwizigira mukiza wanjye mwiza, ndicuzi imbere yawe mwami Yesu nkiza ubu. Bari mu nzu natwe dusezere, abari mu nzu dusezere kugira ngo dusoze gahunda dukomeze.
ubunda kwihereje simbuzwa nibyiyisi buwawe rwose mwami nguhaye ibyanjye byose mwami ndakwizigira mukiza wanjye mwiza andi cuzi imbere yawe mwami Yesu nkiza ubu kwa nuko nkize Yesu ni unkomeza mukiza wanjye mwiza ndicuzi imbere yawe mwami Yesu nkiza ubu kabo munzu baba bari gusezera mu gihe bari muri gahunda yo kuyobora gahunda ikurikiraho babicaye ari imbere kansabe abari mu nzu dusezere hanyuma dusoze gahunda yo gusezera abari kwinjira mu tambuke mu nzu dusezere hanyuma dukurikizaho gahunda ikurikiraho abarangije gusezera mu nzu bashobora basohoka kugira ngo dukurikirane gahunda ikurikiraho urakoze cyane reka gahunda ikurikiyeho tuyihereze gahunda y'itorero tusebe dukomeje kubwira umuryango wa hafi ndetse n'inshuti n'abavandimwe gukomera dushime Imana cyane yabashe ku kurinda buri wese mu rugendo yakoze kugira ngo aze maze muri uwo mwanya dufate mu mugongo uyu muryango kandi uyu mubyeyi abashe guherekezwa mu cyubahiro kandi tunashimira n'Imana
kubwo amahirwe menshi uyu mubyeyi agize yo guherekezwa n'abana n'inshuti n'abavandimwe ibyo byose nibyo bituma tuvuga tuti izina ry'Imana rihimbazwe iyi gahunda rero tugiye kwitangiza indirimbo ya gatatu abafite ingofero bihangane baraba bazivanyemo abashoboye guhaguruka kandi mwahaguruka maze indirimbo ya gatatu tukayiririmba duhagaze Nzabona Yesu mu maso umusaza tujana niho nzamwitegereza ko ari we wamfiriye nzamurora mu maso ye turi kumwe mu ijuru menye ubwiza bwe busa nzamusingiza iteka ubu ndamutekereza ariko simurora umusuhire uzaza nzamubona n'ubwiza nzamurora mu maso ye turi kumwe mu ijuru menye ubwiza bwe busa nzamusingiza iteka tuzishimire imbere ye ubwishavu rishize ibigande biganduwe nahijimye hakeye nzamurora mu maso ye turi kumwe mu ijuru menye ubwiza bwe busa nzamusingiza iteka nzanezererwa imbere ye nzamurora mumenye nzabana na Yesu nkunda niwe mukiza wanjye nzamurora mu maso ye turi kumwe mu ijuru menye ubwiza bwe busa nzamusingiza iteka twese turaca bugufi twambaza Imana Imana ishobora byose Imana Data wa twese turagushimye tugushimiye kuri umubyeyi wa twese izina ryawe nirihabwe icyubahiro abana bawe Data wa twese reka twongere tugusabe imbabazi z'amafuti n'ubugoryi byose byatubonetseho tugusaba ngo kubwo imbabazi zawe nyinshi ubitubabarire Data wa twese ikiruta byose amazina yacu uyandike imbere ko twababarewe nawe uzabiduhe imbere kambo ry'ubugingo reka Data wa twese uyu mukecuru wari ugeze mu zabukuru akaba dukuwemo uyu munsi umuryango ukaba wamutangiye ubuhamya reka tugusabe ngo n'ijuru ribere ryashyizeho ikimenyetso kuri ubwo buhamya bwatanzwe n'abana b'abantu kugira ngo nibishoboka Data wa twese natwe katuha kuboneza imibereho yacu uno muntu wese akitandukanya n'ikibi n'igisa nacyo bizadutera guhimbaza urukundo rwawe uduhe kumwigiraho kuboneza imibereho yacu kandi siwe twigiraho uduhe kugera kuri Yesu kuko nawe yamwigiyeho uduhe kuba wawe by'iteka ryose kandi umugaragu wawe pastor Kabayiza ugiye kuyobora uyu muhango Data wa twese kurebereho ndetse umuhagarareho kandi umuhagararire umwigishirize umwigishe kandi umwigishirizemo Data wa twese
kugira ngo ihumure ritangwa nawe data wa twese ni munyura muri kagira ku bana bawe turahimbaza izina ryawe reka tugusebe ngo uyu muhango ijuru rimanukire kuwiyoborera tubikotse mu izina rya Yesu urakoze cyane agira ngo dukomeze gahunda yacu dukomeza gushimira inshuti abavandimwe baje gufata umugongo uyu muryango shimira ndetse n'itorero ryaje kudufasha muri gahunda nagira ngo duhamagare Desire senze yaze atugize amateka iyo mukecuru atuvuye urakoze Mwaramutse mwese uyu mukecuru yitwa Kabundi Ephrasi Kabundi Ephrasi yavukiye mu Rwanda hariya mu Kinigi ariko iwabo baza kwimukira mu Ijomba ahitwa mu Kariba ababyeyi be ise umubyara yitwa Ruberangeyo hanyuma nyina akitwa Nyandera yaje gushaka rero umwaka w'igihumbi kimwe 1946 Imana iza kumuha impano y'urubyaro agira abana agira abuzukuru ndetse n'abuzukuruza umugisha yagize benshi batagira nuko ashaje abana yabyaye bose bagihari ndetse n'abuzukuru uretse umwe washaje agifite ubwenge uyu mukecuru rero yaranzwe n'ibintu byinshi ndamanza kuvuga bibiri byamuranze yarahurijeho n'umugabo we Bukambiza icya mbere cyabaranze bari bahurijeho gikomeye cyane ni umuhati n'ubwira barabanyamwete n'ubwira bwinshi cyane ku buryo urugo rw'uyu mukecuru rwahoraga rwuzuye ibyo kurya byuzuye ibyo kunywa hari ikintu nzi bagiraga ababyeyi benshi batagira ntabwo bagiraga umwanya wo gutera ubwuzukuru tawo rwose ikindi twabagireho umugisha abo bombi nuko babatirijwe mu itoro ry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi bageze mu zabukuru cyane umusaza Bukambiza yabatijwe mu 1998 abatizwa mu itorero uyu mukecuru nawe ageze ku kibuye yemeye ubutumwa arabatizwa ari nayo mpamvu ari itorero ry'abadivantiste rimushyinguye ikindi cyaranze uyu mukecuru yari umunyesuku ndetse isuku ihambaye ari isuku y'umubiri n'isuku yo mu nzu kugira ngo abari hano bakurikiye uburyo batubwiye ukuntu yagiraga isuku yo mu nzu agataka inzu agasiga ingwa abandi badasiga inzu ye ikagira amabara izindi nyinshi zitagira kubera isuku yagiraga ikindi cyamuranze kwari kumenya ubukorikori azi kuboha byaba ibirago inyegamo ibyibo imitemeri ndibuka nanjye kera babonaga umutemeri mwiza inkongoro ifite umutemeri mwiza bakavuga ati inkongoro yo kwa Kabundi kuko yari afite
yagiraga imitemeri isukuye no kuboha ngeretse n'igihe n'ubwenge bwagiye asigara ubwo ubwenge bwo kuboha gusa yanga kwintoke zisigara ntacyo zikora yagiye aboha imigozi yo kwanikaho akayitumira abantu ngira ngo Paul nimbwo yavuze ko yamutumiye imigozi nanjye yarayintumiraga kabona umugozi utugezeho rwose wo yabohaga gusa yicaye hamwe kwanga kwicara hamwe yo kwanikaho ubwo ni bwa bukorikori yasazanye uyu mukecuru nanone yagize umugisha wo kudakunda kurwara mu kera niho yigeze arwara ajya kwa rw'ubuzizi birashira ntabwo yongeye kurwara indwara yaje kurwara ni ingiyi yo kwibagirwa mu mutwe iriya ndwara ni indwara izwi ubundi mu kiganga bayita ni indwara ya Alzheimer Alzheimer ni indwara igera mu mutwe igasa ni hanaguye ubushobozi bwo kwibuka ibintu ngira ngo abo ababonye aka video ejo bundi Gilbert arino mwabonye ko bamubazaga ati uyu ninde ati Gilbert uramuzi ati ni musaza wanjye murumva yuko ni indwara mbi yari yaramufashe ariko yakomeje kuba muzima nta burwayi yagize akagira kwibagirwa gusa umubiri ubwawo uragenda uzahara murumva ko imyaka ngirango nani bagiye kuvuga umwaka yavukiyeho ni 1926 uyibaze neza ni imyaka 97 murumva rero imyaka 97 niyo utarwara umubiri ubwawo uragenda uzahara ukagira ku ndunduro rero ejo bundi tariki 8 niho umubiri washizemo umwuka aba yarakarwara ka kajemo abaye ari feri y'ubuzima yihagaritse gusa icyagaragaye nuko uwo munsi ariho yasinziriye rero bavandimwe uyu mukecuru adusigiye amateka meza adusigiye umurage mwiza reka abavandimwe be tuzamuzirikane murakoze arakoze Desire ku mateka atugejeje umubyeyi wacu tugiye kumva ubuhamya ariko kuko nimugoroba twagize igihe gihagije cyo kumva ubuhamya bw'uyu mukecuru twafasha abantu bake kugira ngo tubahirize gahunda kuza gushyingura reka nsabe umukobwa we wa bucura Angel aze yigire hano atubwire ubuhamya urakoze arakoze Charles umpaye gahunda umpaye uyu mwanya ndagira ngo ku mwana w'umuntu kubona ijambo ku mwanya nk'uyu nguyu ntabwo biba byoroshye mu by'ukuri ubu muri kureba ngo arashaje muri kubara imyaka 97 cyari igihe cyo gusinzira mu by'ukuri ariko njye nk'umwana we urumva ndi bucura bwe mu by'ukuri arabereye gusinzira nta kibazo ariko ubu ngewe ntabwo ndi kumureba muri 97 ndi kumureba cyagihe ubwo ndi gukurura ubuzima bwe bwose rero ntabwo byoroshye uretse gusubira mu magambo ubuhamya bwinshi bwatanzwe nimugoroba n'ibindi Desire arabivuze umukecuru ubura mwita kaka nk'abuzukuru be kuko ntekereza ko umwuzukuru we mukuru ntago turutanwe kabye kaka rero yadutoje ikintu cyo kugira umurava aho namenye ubwenge nasanze atangiye kuba mukuru nta na rimwe nigeze mvuga ngo iki kintu kiramunaniye ngo abone ikintu gikomeye ngo kiramunaniye ntabwo iryo jambo nigeze ryumva ari natwe nta na rimwe yigeraga yumva ko wakwicara utarwaye ibintu byari bibiri nuko ku manywa kwari ugukora nijoro tukaryama waba urwaye ukaryama ariko hanze y'ibyo bintu kwari ntiyagomba kwemera ko umwana aryama
Bura na buzukuru yawe arabizi uwaryamaga wose yambwaga ati byuka. Nibura wicare, nibuta nashaka no gukora. Kandi wamaze kuvyuka kwicara ntiwareka gukora. Ndatekereza deze ibyo byose yagiye bivuga. Icyo kintu aragihurijeho na data babaga bari kumwe ntimo kwemeye yuko saa 12 zigera umwana kiryamye. Biragenda bitubamo tuzi yuko umunsi atari wo gusenga utarwaye nta indi nta izindi seremoni zabayeho ari ugukora yarakidutoje ikiza kinezeza nuko uyu munsi wa none ariwe ari abana be ari abuzukuru donc ari abamukomaho bose icyo kintu bazi ko kitabaho ari ukuntu njye mvugana n'abana bari hanze nkavuga nti nyaboneka mujye mukora ariko mwibuke no kuruhuka batika kara tubujije umwana uri kumwe na se na nyina akumva ko ari bukore kuko kaka yamubujije ariko nasubiyemo nimugora kuko cyaranyubatse cyane umwana muto wagiye ku ishuri arwaye baramundegira ngo twari kuri telefone n'ababyeyi be ngo yagiye ku ishuri ngo aratashe ngo kandi yagiye arwaye baramumpa kuri telefone ndetse kubera icyo wagiye kwiga kandi urwaye kaka yaratubujije kaka yaratubujije ntashobora no kubivuga neza kandi uwo nyirakuru avuga nta nubwo amuzi mu by'ukuri ntabwo amuzi hariho abagiye ari bato cyane batanamuzi ariko kuko yabwiwe na se na nyina na bakuru be azi ko kaka yamubujije navuze nti aho ni sawa uyu munsi rero wanone rero nubwo mvuze ikintu cy'umurava hari byinshi yatutoje byinshi ntari narasubiramo kuko twafashe igihe kirekire cyo kubivuga ariko ikinejeje nuko uyu munsi wanone asinziriye atari nzi yababazwa n'umubiri cyane nacyo kintu nasengaga Imana abwa nti mana ndabona kaka arashaje umbabarire azave mu mwuka atababajwe n'umubiri cyane icyo kintu ndatekereza Imana yakincubije kuko maze ntabwo yarwaye ngo uvuge ngo azaje mu bitaro ngo uvuge ngo yarwaye mu bitaro oya asinziriye nta na rimwe twatwa twumurwaje ku bitaro n'ubu ngubu aje gusinzira ntigeza arwara ngo uvuge ngo yarwaye ku buryo wamwicaraho icyo rero Imana yakinsubije rero umusore n'icyo nshimira Imana n'uki nuko muri wa murava yagize muri yasuku yagize muri kwa kwanga kwicara muri kwa kwanga kubura ibiryo mu nzu muri kwa kwanga kubura amatungo muri kwa kwanga aho yicariye yarabyituwe n'ubundi ashaje ibyo atarigeza bibura uyu munsi wa none ndashimira abana be kuko ntibigeze bahwema na rimwe kumuba hafi ntibigeze bashaka ko ikintu yabonaga kiri muto yakibura yageze hasi ari abana be ari abuzukuru be ndetse n'abakwebe n'abakazana be wasangaga icyo kintu bagihurijeho ku buryo bakumva yuko ibifasha nyirakuru ibifasha kaka dore bose izina bose ryari kaka ariko buri muntu yacyakiranaga n'ubwira bwinshi no kumva ko byanze bikunze cyakorwa ku buryo kaka ntiyigeze abura icyo yigeze avuye mu mubiri rero neza kuri twe n'umunsi mukuru nubwo yenda biba bitoroshye cyane kubona tumuherekeje kubona apfuye atababajwe n'umubiri cyane kubona apfuye atarabuze icyo yigeze abona atarabuze icyo yigeze yiha kuri twebwe biratunejeje ntabwo mfata umwanya muremure ariko mwumve ko uyu munsi ari umunsi numvaga ngiyeho n'icyamfasha ari uko mu kumushingura kwe hatagira urira be kuri ndabizi haraba abisengeneza busanga bafite emotion abuzukuru be ariko kuri njye numvaga twakagombye kumuherekezanya no kuririmba no guseka no kwishima kuko uyu munsi ni umunsi mukuru ubwo kandi barabimfashamo bumvise barabimfashamo bari barakurira niba birinda bahindura amarira amaseka murakoze cyane rakoze cyane reka dusabe rukundo umwe mu buzukuru be azi nawe agire ubuhamya atanga urakoze murakoze cyane ko tutaziranye nitwa rukundo imwe n'iby'abagabo ndi umuzukuru anya kwigendera kubera ko abantu bavuye gushingura hanini hagaruka hano abagaruka n'abari bakeya nshanga mfata uyu mwanya wo gushimira inshuti n'abavandimwe mwafashe uyu mwanya wo kuza kudufata mu mugongo
muguherekeza tate wacu cyangwa se nkuko bakomeje kubivuga twakomeje kumwita kaka n'ukuri bimbuye ku mutima bwanjye bwite ndetse n'umuryango muri rusange mvukamo turabashimiye cyane cyane mwakoze cyane kuza kudufata mu mugongo nubwo bakomeje kuvuga ngo araruhutse kubera izabukuru ariko nkurikije ngo njye nabanye nawe kaka uburyo yadutoje ni ukuri ari uguhitamo nari guhitamo ngo ageze ya myaka bavuga ijana cyangwa se anayirenze kuko y'abantu bose bazaga ngaha bazaga ngo tugiye kwa kaka urumva icyo kintu cyo kuvuga ngo tugiye kwa kaka cyonyine nkanjye cyangwa se n'abarumuna banjye n'abashiki banjye hari uburyo cyagombaga kutwubaka kumva ko bagiyeyo ariko kuko twese ari iyo nzira niyo herezo aragiye kandi ndizera ko kaka ashoje ikivike neza rero turabashimiye by'umwihariko mwakoze nkashimira kuba arwaye hari abantu bamubaye hafi bashangazi ko ari bari hano aha hafi bamubaye hafi nubwo bavuga ngo ashaje ataruhanyije babigizemo uruhare kuko imbaraga nkera afite yashoboraga kuba iki cyaza cyose atafite abamwitaho cyamuhungabanya ariko murabona ko asinziriye kaka asinziriye neza yari agifite imbaraga iz'umubiri nubwo iz'umutwe iz'utubwa z'ubwonko zeza zagiye nkuko babitezera bivuze ariko ahandi babonaga ntabwo yigeze aruhanya nabo ndabashimiye barakoze bashangaze ko bakomeje kuma hafi imana ibahe umugisha nkongera gushimira buri wese wagize uruhare kugira ngo uyu muhango wo kumuherekeza ugende neza hakenerwa ibintu byinshi murabibona buri wese wabigize mu urwo ruhare nawe ndamushimira imana imuhe umugisha nawe mu buryo bumwe cyangwa ubundi ko ahangaha aba ari gukora ibintu byinshi murabibona n'aba bafotora hari uburyo biba byagenze kugira ngo iyi gahunda igere ku muntu wese aba bose ndabashimira ni ukuri mwarakoze ku gikorwa mwakoze cyiza tukiri aho ugiye kuva ku mateka kaka rero ngiye nk'umwuzukuru we wabanye nawe kuva menye ubwenge ameze nk'uwandeze nubwo nari mfite ababyeyi ariko kaka niwe navuga ko usa nk'uwandeze kubera urukundo yagiraga iri jambo mubona iyi nyito bamwise bakayitwa kaka ni ibikorwa bye byiza kubera n'abandi bose bamwita kaka kubera ukuntu abuzukuru we twamwise kumuhamagara kaka nk'uko yari kaka ariko n'abandi bakakomeza kurimwita haba abakobwa b'indizera ntabuzi kuvuga ngo mama bavuga ngo kaka kandi babivuze kuva abuze ukuntu baje tumwita kaka nabo bakomerezaho kumwita kaka kaka rero nk'umuntu wabanye nawe yagiraga umurava mu bintu byose yakoraga nasanze kaka njye menyabwenge nasanze atari kumwe n'umutware ariko mu by'ukuri uko namubonye namusanze nasanze ameze nko mu buryo bw'imikorere uburyo yakoraga nasanze mu rugo rwose uburyo rumeze yarashoboye mu buryo bwose ko nasanze ngo bahaze nasanze inka azifite kandi mbona ari we ugusa n'uwakoraga byose icyo gihe musanga nyina kuko nabanye nawe njya kuba hamwe nawe murabizi muri twari turi muri Congo hari ubwo abantu uko imiryango yagukaga wasanga umuryango umuvuye nk'aho ugiye nko kandi gasozi kaka rero yari yaragiye
wasanga abana buzukuru turwanira kujya aho yarari aho kuraho gasezerariho rero ngiye n'ubwo buryo ngiye nabanye nawe kuva amenye ubwenge numva kurinda njye mu Rwanda nabanaga nawe kakiye wakoraga igikorwa yakumwaganiraga ugakora nk'igikorwa cyiza yaravanga ubaye akagabo iyo yavugaga ko kumwe abana bakunda kuvuga wabivuze nk'ibintu bitagenze neza akangwe ngo rise busa iyo yakoraga ibintu bitari byiza akabarakaye hari ibintu ijambo yajyaga twari tumenyereyeho yajyaga yirahira yirahiraga umuntu nyirabashimye ntago muzi numvaga ngiye ko ibintu bikomeye urumva rero nakuze mparanira ibyo avuze niba nkoze ikintu kitari cyiza yavuga ngo sebusa nkumva ntaharanira kuba sebusa nyine iyo yavuga ngo ubaye akagabo numvaga avuze ibintu nkugenda muvuze ibintu cyangwa se nkoze ibintu byiza adutoza icyo kintu n'abana be bose n'abazukuru be bose uko bagiye bahaba yabatoje icyo kintu cyo gukora ko twasanze akunda gukora abatoza ikintu cyo gukora n'ubu yumvuganye nabo nk'uko shangaza bivuze ababibutse ngo mwibuke kuruhuka kubera uko abazi kaka yabatoje n'ukuri amateka ye bayavuze ni menshi bayavuze babinyuzemo ntago mbisubiremo cyane ariko ndasaba nk'abarumuna banjye n'abashiki banjye nubwo umugore batanze amateka ye cyane ariko ndasaba ngo ibyo bintu turi gusubiramo kaka yadutoje natwe tuzabitoza abandi umurage kuko kaka arasinziriye ariko ibi turi kuvuga asize yahe amateka ayo mateka asize rero byakabaye byiza ngo natwe tuzayasigire abandi yo gukundana gukora kugira umuntu ahombye akora byose hari akantu bavuze ngo kaka ngo ntabwo yigeze ngarwaragurika yewe ni ukuri tukiri muri Congo nasanze kaka ari icyo nakwitari nk'umuganga kuko iyo umuntu bakunda gukurikira nk'inka iyo wakomerekaga kaka hari ibyatsi yatuvuzaga akadushyira ku gisebe ntabwo twari tuzi kujya kwa muganga nubwo n'ubu hari ubuganga bwari bukeya aho wowe nakubitara byari bike ariko kaka yaratuvuraga by'ukuri ibyo bavuze ngo by'ubukorikori ibyo byose ni ibintu byari bimurimo nta naho yabyigiye ni ibintu byari bimurimo yari afite kaka yari ifitemo barumuna banjye rero n'abashiki banjye n'abandi bose muri rusange turi ahangaha iyo turi kuvuga amateka y'umuntu ni nko kwivugurura natwe kugira ngo ayo mateka wari uteshutse se ku nshingano zimwe cyangwa izindi azigarukemo maze dushake twese iherezo ryiza kuko nta kintu cyiza kuba kibaho ko mu byo ukora byose gukora ushaka iherezo byiza kuko baravuga ngo ese niba umuntu asinziriye amateka asize imusozi ari ayahe amateka ye n'aya turi kumuvugaho meza mureke duharane natwe kuzasiga amateka meza hari barumuna banjye bariha batahari batabashije kuboneka n'abashiki banjye bari bashatse kugira icyo babivugaho nibiza kutungana ku buhanga bw'ibyuma baratubwira nabo bafata iminota mikeya bagira ibyo babivugaho nkanabashimira aho bari hose nubwo iki batabonetse ariko batubaye hafi kuva kaka arwaye kugeza avuye aruhutse avuye mu mubiri nubwo batari hano ariko ndizera mu by'umwuka uburyo bushoboka bwose batubaye hafi na Imana ibahe umugisha icyo nasorezaho ibindi turaza gukomeza nituva gushingura
turakomeye dufata umwanya tubashimire tubisura amateka ye ibintu byiza bizaba byiza iyo bisubiwemo murakoze cyane Rukundo kuko yarabivuze hari ubuhamya bwoherejwe n'abuzukuru ba Tate batabashe kuza hano nagira ngo abo ku hari ubuhamya bwagomba gutangwa mpakanya gato ntabwo kuhanga bw'ibyuma birakunda nagira ngo dusubize umwanya itorero turaza kushyiraho ubuhamya bw'abavuye hanze icyigisho kirangiye murakoze mbere yuko twumva ijambo ry'Imana naringize ngo abuzukuru bari hano banyegere hano imbere hari icyo nifuza kubabwira abahari baze hari indirimbo ngira ngo turirimbe kandi turirimbe dufashijwe na mwanditsi abuzukuru n'abuzukuru z'abahari ndetse ubwo umuryango wabyemeye n'undi wabishobora mu bana be nawe nta kizira gihari turagira ngo duherekeze mukecuru neza ndetse mu cyubahiro kandi tunamuherekeze n'indirimbo tunaririmba ijambo ry'Imana abuzukura abuzukuruza muzangaha turirimba indirimbo y'ijana na 49 ariko muhagaraye neza kugira ngo iyo foto nayo ize kugaragara munashaka niba byakunda hari duhagaze hariya hasi niba byaba byiza hariya hasi kugira ngo niyi foto bari umuntu abanye bakuru banye bashe kuyireba mwegere hariya hasi hari akameza mugiye hariya hepfo nawe buzukuruza mubazane n'ubuvivi niba buhari mubuzane hanyuma indirimbo tubashe kuyiririmba ku buryo mwese muri bujye muri kamera bakuru banyu barumuna banyu bakabasha kubareba babareba neza mwanditse aratuyoborera indirimbo y'ijana na 49 ariko n'abandi bari buze gushora kuyidufasha muri dufasha Twabuze gakondo muri yisi tuyirimo turabasuhuke ari kwiki tunezeza nuko dushaka gakondo irushaho kubanziza twabuzega kondo muri yisi tugamije iwacu mu ijuru niyo siyo nihoraho ifitu Chudashira ihorira bagirana Mbegu buryo tuzanezererwa Aho abagenzi batumuruho Icyamama babanone Ngaguruka nkigirayo nkibanira nawe mwami mutima wa nyereka kuganya dorigihi mana yangeneye
nicyo kiza nicyo kiza nge nkomeza kwiringira ngeze ubwiza mpamagara. Murakoze musubire mu byicaro. Reka muri umwanya mutoya tugiye gukoresha tureba mu ijambo ry'Imana ku buhamya mwatanze nk'umuryango, hari n'ubuhamya bukomoka mu ijambo ry'Imana, nicyo ngiye kubabwira muri uyu mwanya. Kandi ubu nabwo ni ingenzi, ubuhamya buva mu ijambo ry'Imana bwiyongera ku bundi buhamya muba mwatanze. Nabwo rero hari icyo Imana ibwiye kutubwira, ntabwo ari amagambo yanjye, ahubwo ni amagambo ari mu ijambo ry'Imana. Amagambo tugiye kuganirira hamwe ni amagambo avuga ngo ni ubuhe buhamya bwawe ku munsi wawe wa nyuma. Wumva ari ubuhe buhamya uzatanga ku munsi wa nyuma, ni ubuhe buhamya uzatanga cyangwa se ni kuzavuga kuri rya munsi wa nyuma. Hari umugabo wigeze atanga ubuhamya mu isaha ye ya nyuma, yarahawe umwanya ahabwa amahirwe. Abize mu ishuri, hari intambara batubwira zabayeho mu Buraya, kandi muri izo ntambara zabayeho hari intambara izwi cyane y'Abafaransa yari iyobowe n'uwo bita Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte utagiraga icyo atinya, warwanaga cyane ntatsindwe, ayogoza Uburaya bwose. Hari umwami yatsinze bitaga Polikarpe, amaze kumutsinda maze amuzana mu Bufaransa, aramubwira ati rewa mugabo we, yaje kumufatira ku rugamba aramufata we n'umwana we n'abana be babiri b'abahungu n'umudamu we. Aramubwira ati rero wa mugabo witwa Polikarpe, ubwanjye n'umwanzi wawe ariko n'Abafaransa n'abanzi bawe, ntabwo tugukunda waraturwanije, uyu munsi njyewe ndakwica urubozo. Ndakwica urubozo, yagombaga yaramubwiye ati ndakwica mpereye ku birenge ngende nkata ibice by'umubiri kugeza ngeze ku ijosi, ariko kubera ko nagufashe wowe na madamu wawe n'abana bawe, hari ikintu ngiye kubaza ukunda muri ubu buzima cyane, ni iki ukunda? Ijambo ryo rya nyuma ni irihe? Ni iki wakunze cyane muri ubu buzima? Mugabo aratekereza aravuga ati icyo nakunze muri ubu buzima, nkunda abana banjye babiri b'abahungu mfite. Icya kabiri nkunda, nkunda madamu wanjye. Ndagira rero ngo umbwire ikintu nakora kugira ngo nkize abana bawe. Ni iki nakora ngo nkize abana bawe? Umbwire ijambo rimwe gusa, ntihongere rya kabiri. Mugabo aratekereza aravuga tumva, uramutse utwaye ubwami bwanjye ugatwara leta yanjye ariko ukandekera abana, uzaba ukoze Imana izaguha umugisha. Rwose yego, ibyo nibyo. Hanyuma se madamu wawe we niki nakora ngo mbashe kumurekura? Mugabo aratekereza aravuga tumva, mudamu wanjye kugira ngo ubashe kumurekura, nziko ntari bukire, nziko n'ubundi nanjye uri bunyice, kandi ndabyiteguye. Ndagira ngo uzane inkota uyintere mu rubavu, numara kuyintera mu rubavu ukuremo umutima ari kurekure madamu wanjye. Ubuhamya bw'uyu muntu bwatangaje abantu benshi kubera ko yakunze umuryango cyane. Ni byiza gukunda umuryango, ni byiza, Imana irabikunda, irabishaka. Gukunda abana ni byiza, Imana irabishikeneye nayo. Ariko hari ikindi Imana ikeneye mu miryango yacu, nicyo ngira ngo mbibutse muri uyu mwanya. Hari ikindi Imana yifuza ko twakora mu ngo zacu muri ubuzima dufite butoya. Mukecuru turi kuvuga ngo yararamye imyaka 97 yarayirangije,
ariko mu batubanjirije mbere y'umwuzure hari abaramagaye imyaka 900 imyaka 800 imyaka 700 ariko ku isi yagiye ikomeza kurama ikibi kiganza imyaka yagiye igabanuka ku buryo tugeze mu gihe cyane baregeze ku myaka 120 ariko uyu munsi tugeze kuri 70 ndetse mu gihe kiri imbereho uzayigezaho we azaba ari umuhanga hari n'igihe tuzatuvuga ngo uwaramye ni imyaka 30 cyangwa se ni 40 no mu bihugu bimwe basigaye bavuga ngo imyaka baba ndibize byerekeranye n'ubuzima bw'abantu hari abasigaye bemeza ko imyaka y'uburame itakirenga 40 na 45 kuba rero mukaka natwe ntibivuga ntibatangaze ni mukaka w'abantu bose yaramaze imyaka 97 buriya muri iki gihe yararamye kandi Imana yarakoze kumurinda indwara yarwaye mfite umukecuru uyirwaye ntabwo nanjye nari nyizi urandwara Desire yavuze bita Elizemere harya yego ntabwo nari nzi kwihaba nawe arayirwaye ari i Kigali mu minsi yashize umusaza yarasinziriye tujya kumuherekeza ariko baramuzanaga nk'ubisandugira ahangaha mu nzu bakamukura mu cyumba bakamubwira ngo muzehe yasinziriye akavuga ati tuzahurire mu ijuru iminota 5 yashira akabaza ngo ariko muzehe yanyoye igikoma ngo ariko muzehe yariye bakongera bakamuzana ati dore nguyu ngo ni umusezereho bwa nyuma ati tuzahurire mu ijuru iminota 10 yashira ngo ariko muzehe yaba yarira irandwara rera haba aho ubwonko busiba ibintu byose bikibagirana ariko banza rindwara hataryana cyane uko biri kose nubwo ntari umuganga mwumvise ko ayimara nyigihe kirekire ariko Imana yaramurinze ubwo rero tugize amahirwe yo kumuherekeza reka mbibutse ikintu kimwe hari umugabo muri bibiliya bita Mose ni umugabo muri bibiliya wabayeho yagize imyaka 120 ariko wagira amahirwe umunsi wo gupfa Imana iramubwira ngo uzapfa ejo cyangwa se ejo bundi bari bageze ahantu bari kureba Kanani bari hafi kwambuka bahageze hari icyaha Mose yari yakoze Imana iramubwira ngo wowe nubwo uri kureba Kanani nk'ari igoma muri hera kuri rubavu urayirebesha amaso ariko we ntabwo uzajyayo maze Imana imaze kumubwira ko atazagera Kanani ndetse iramubwira ngo ejo uzasinzira hari ijambo Mose yavuze niwe muntu tubona wafashe umwanya wo kujya gusezera imiryango yose y'Abisirayeli haleluya mu minsi ibiri yarasigaranye niba ari 3 yasezeye imiryango yose y'Abisirayeli ese asezera iyo miryango ni iki yavugaga nicyo Desire gishe nimugoroba kuba ari bahari ntabwo Mose urupfu rwamuciye intege ahubwo wabaye umwanya mwiza wo gutanga ubuhamya imbere y'itorero ry'Imana Bibiliya iratubwira neza ko mbere y'uko asinzira yabanje guhamagara uzamusimbura bita Yosuwa aramubwira tumva rero nzi kuzansimbura ariko uzakomere uzashikame kandi Imana yabanaga nanjye izabana nawe haleluya Imana yabanye nanjye izabana nawe sibyo gusa Mose rero yahamagaye umuryango abaragize Imana arabwira ati Imana yabanye namwe ari mu bihe byashize no mu bihe biri imbere izakomeza kubana namwe iyo dusomye mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri igice cya 33 ku murongo 27 abo Mose yagendaga ahura nabo bose yagendaga babwira Imana gusa hari ijambo ryanshimishije riri aha ngaha rivuga ngo 27 Imana imusoma titiri y'amagambo iravuga ngo Mose asabira imiryango y'Abisirayeli bose umugisha yari ari gusezera abasabira umugisha arababwira ati rero Imana ihoraho ni ubuturo bwawe amaboko ye iteka ryose azakuramira amen Imana nicyo gitare cyanyu niyo gitare cyanyu Imana niyo buturo bwanyu
kandi amaboko yayo azabaramira iteka ryose. Iri jambo Mose arimo abwira abantu ari kubaragiza Imana kugira ngo Imana yakoreye nabo bazayikorere, Imana yasenze nabo bazayisenge. Arababwira rero ngo Imana ihoraho n'ubuturo bwawe, amaboko ye iteka ryose arakuramira. Wa bwoko bwa Isirayeli we, urahiriwe. Ninde uhanije nawe kubwoko bwakijijwe n'Uwiteka? Mose arimo aributsa abantu ko Imana ihari, Imana irakomeye. We nubwo urugendo rwe rurangiye, ariko Imana izakomeza kubana n'abantu bayo. Kandi iyo Mana yakoze ibitangaza mu gihe cyashize izakomeza kubikora iteka ryose, kandi izakomeza kubayobora. Iyo dusomye mu gice cya 34 ku murongo wa 10 haratubwira ati, mu Bisirayeli ntihabonetse ukundi umuhanuzi uhwanye na Mose. Mu Bisirayeli ntihabonetse ukundi umuhanuzi uhwanye nande? Ese mu rugo rwawe uri umuhanuzi? Ese muri iyi si uri umuhanuzi w'Imana? Ese muri ubuzima nawe uri umuhanuzi w'Imana? Bibiliya itubwira ngo mu itorero cyangwa se mu Bisirayeli ntihongeye kuboneka ukundi umuhanuzi uhwanye na Mose. Uwiteka yamenyaga barebana, ntawagereranywa nawe. Kubw'ibimenyetso n'ibitangaza byose Uwiteka yamutumye gukorera mu gihugu cya Egiputa ngo abigirire Farawo n'abagaragu be bose n'igihugu cye cyose, no kubw'amaboko menshi. Kandi Imana Mose yaragije Abisirayeli, niyo Mana mbasabiye ngo izayobore umuryango wanyu. Ariko uzirikane ngo mbese ndi umuhanuzi mu rugo rwanjye, muri ubuzima ndimo ndi umuhanuzi. Ntawigeze aboneka ngo umuhanuzi uhwanye nande? Na Mose. Muri icyo gihe Mose yari umuhanuzi mu rugo rwe, akaba n'umuhanuzi mu itorero ry'Imana. Reka namwe Imana Mose yakoreye namwe muzayikorere. Mu isomo risoza mu rwandiko Paulo andikiye Timoteyo, hari icyo Paulo yamwandikiye mu rwo rwandiko yandikiye Timoteyo. Paulo araye ari bwicwe, ntabwo yaratewe ubwoba n'urupfu. Paulo nta minsi yari afite, cyari igihe gitoya, maze agira gusezera, agira icyo avuga mu ijambo ry'Imana. Yandikira inshuti ye bakoranye umurimo bitaga Timoteyo, ariko amwibutsa ibintu bigera kuri bine akwiriye kuzirikana, biri mu rwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo mu gice cya 4 murongo 6. Yaramwandikiye aramwibutsa ati, kuko njyewe maze kumera nk'igisuka ku gicaniro, igihe cyo kugenda kwanjye kirasohoye. Igihe cyo kugenda kwanjye kirasohoye. Icya mbere amwibukije, narwanye intambara nziza. Iki ni icya mbere. Narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narinze ibyo kwizera, ibisigaye mbikira ikamba ryo kiranuka, iry'umwami umucamanza utabera za makuru rya munsi. Nyamara sinjye ngenyine, ahubwo nabakunze kuzaboneka kwe bose. Narwanye intambara nziza, arinda ibyo kwizera, ibisigaye abikiwe ikamba ry'ubugingo. Ese ku iherezo ryawe witeguye guhabwa ikamba ry'ubugingo? Ku iherezo ry'ubuzima bwawe witeguye kuzasanganira Kristo ubwo azabagarutse? Ibi bintu bine iyo bitakozwe ubuzima bwawe ntabwo buba bwuzuye. Ariko iyo byakozwe, nubwo wasinzira ubutegereje impanda y'Imana izavuga, ukambika ikamba ry'ubugingo. Narwanye intambara nziza, cyo ni icya mbere. Ndangije urugendo, narinze ibyo kwizera, ibisigaye mbikiwe ikamba ry'ukiranuka, iry'umucamanza utabera azamakuru rya munsi. Nyamara sinjye ngenyine, ahubwo nabakunze kuzaboneka kwibanganikiye mwe bose. Reka ubwo duherekeje mukecuru warwanye intambara muri ubuzima kandi akarinda ibyo kwizera nk'uko twabyumvise, uyu munsi ibyo yakoraga byarangiye, ariko ategereje impanda y'Imana. Rekanye namwe tuzagira umugisha wo kuzongera kubonana ubudatandukana, kandi tuzaramukanye nawe ubuziraherezo. Kandi umuja w'Imana aravuze ngo ku munsi w'umuzuko umuntu wa mbere muzabanza guhoberana
mukabanza kuramukanya ni marayika wakurinze ni marayika warinze igituro cyawe ku munsi w'umuzuko niwe muzabanza guhoberana reka rero twese muri buzima turimo turwane intambara nziza turinde ibyo kwizera kandi turangize urugendo neza Yesu agarutse tuzambikwe amakamba y'ubugingo nicyo mbasabiye nanjye nisabira ngo Imana ibitubashishe kandi biduhere ubuntu mu izina rya Yesu amen Arakoze cyane pastor hari korale twari dutegereje kugira ngo ize iririmbe indirimbo yatoranijwe mbere yuko dukomeza gahunda zindi kambasabe mwigira imbere urakoze Yose twari
naririye mwisi Urakoze cyane Korali Nagira ngo dusabe ku buhanga bw'ibyuma mushyireho ariya mashusho yabari abuzukuru batanze ubuhamya Urakoze bavandimwe n'inshuti mwateraniye hano muje kudufasha guherekeza umubyeyi wacu kaka reka ntangire nshima imana kuko kaka aragiye ariko araruhutse kandi icyo dushima imana ni uko agiye arangije imirimo ye yose ku isi ntawashidikanya icyo yakagombye gukora yaragikoze nibyo gushimirwa imana reka mfate akanya mvuge ku bya kaka kuvuga ibya kaka ukabirangiza biragoye ngacyo gukira ariko reka ntangire mvuge nko ku giti cyanjye by'umwihariko kaka twarabanye cyane twarabanye nkiri muto naranamurazaga buriya tukarara ku buriri bumwe urumva rero nzi byinshi ariko ndagerageza kubihindura Kaka ikintu muziho cyane cya mbere gikomeye ni uko yagiraga ishyaka ry'umuryango yagiraga ishyaka ry'umuryango ku buryo wenda reka ntange nk'urugero iyo twabaga turyamye akabyuka mu gitondo yakunda kubyuka kare akansiga mu buriri iyo nagezaga nka saa tatu nkiryamye yarazaga akavuga ngo byuka kuko iyo ngeso si iwanyu ntabwo yakundaga umuntu uryamira kandi akumva ko umuryango ugomba kugira ibyiza byose urumva ko yagiraga ishyaka ry'umuryango akumva ko ibyiza byose byaba iby'umuryango ikindi muri rusange kaka yagiraga urukundo yakundaga abantu bose akunda abana be akunda abaturanyi ntabwo ibyo nabivuga kubera ko mukomokaho ariko n'abandi bose barabizi abaturanyi inshuti barabizi kaka yagiraga urukundo rurenze ikindi yakundaga kugira kwari guteza yagiraga ishyaka ryo guteza umuryango imbere yumvaga umuryango watera imbere kandi akabiriharanira akabirwanira rero kaka ntabwo ibyo ntawabivuga ngo abirangize reka ndekere aha gusa icyo nasaba abamukomokaho twese dukwiriye kugira ikirenge muke kandi tugasaba kugira ngo tujye turangwa n'indangagaciro yagiraga arizo urukundo kugira umurava kutaba abanebwe gukundana gutezanya imbere tukagira ishyaka nk'iryo yagiraga reka ndekere ahangaha gusa kaka aragiye araruhutse imana imutuze aheza murakoze cyane mwaramutse mwese nshuti bavandimwe z'umuryango nejejwe cyane no gufata uyu mwanya ni amazina yanjye nitwa Rutikanga hamwe n'ibyabagabo nkaba ndi umwuzukuru w'umutate watuvuyemo ni umugisha udasanzwe kubona umuntu afata umwanya agafatira umwanya ku mubyeyi ku mukecuru ku muvandimwe agira ngo agire icyo uvuga nko ku myaka atatu yari afite mu by'ukuri ni umugisha udasanzwe nejejwe cyane no kugira ngo nshimire buri wese waje ahangaha kwifatanya natwe muri ibi bihe bitoroshye byo kubura umukecuru ntabwo byoroshye ariko ku rundi ruhande biroroshye ni umugisha udasanzwe kubona ugira imyaka nk'iya tate ukaba mu buzima nk'ubwo tate yabayemo ukabona urashaje neza ugasanga utari kwa muganga ugasanga utarwaye ugasanzira mu rugo uheraheje ubuzima ni ukuri ni umugisha udasanzwe buri wese yakwifuza kugira so tate aragiye ariko adusigiye nkuru ki adusigiye somo ki adusigiye ayahe mateka mu by'ukuri buri wese nk'umuntu uri kuri iyi si ubuzima twajemo kuri iyi si ni inzira y'umusaraba inzira tate anyuzemo twese tuzanyuramo
wagende umunsi wagende ejo ariko niyo nzira ya twese ikibazo rero suko kugenda ahubwo ikibazo kiragira kiti ese uramutse wagende umunsi wagende ejo ubundi usize nkuru ki imusozi usize nkuru ki imusozi ugiye ute wategura urugendo rwawe gute uru rugendo tubamo ni nzira umuntu anyuramo ariko ugahitamo inzira unyuramo rero usize nkuru ki imusozi usize nkuru ki imusozi tatu tuvuyemo yateguye urugendo rwe neza atoza abantu uburyo bw'ubuzima bagomba kunyuramo njye bivuga mfite impamvu mbivuga ndabizi ku myaka itari myinshi cyane mfite ariko nanone ndabizi kandi nabibonaga reka mfate umwanya rero kugira ngo nshime imana cyane uburyo yatije atatu ubuzima buzira umuze ku myaka mfite sinigeze mbona atatu ajya kwa muganga sinigeze atatu arara kwa muganga guturuka nabaho kugeza umunsi wa none sindabona tatajya sinigeze mbona tatajya kwa muganga so n'umugizi udasanzwe rero nuko tu no mu gahinda ariko nanone twaserebra cyangwa se twakwishimira ubu buzima tatu yanyuzemo kugira ngo buri wese abe yakwifuza kubunyuramo hari isomo tatu yigishije buri wese mu ruhande rwanjye buri wese afite ibyo yamwigishije ariko hari isomo tatu yigishije buri wese gukora cyane kutanyanyagara ku kazi ugakora ushishikaye ugakora ufite intego ugakora ushaka kugira ngo ibintu byawe bizarambe ikintu cyose tatu yakoraga ntabwo yagikoraga kugira ngo kirangire aho ngaho cyangwa se abone agisoje no yagikoraga hari isomo tatu yigishije buri wese mu ruhande rwanjye buri wese afite ibyo yamwigishije ariko hari isomo tatu yigishije buri wese gukora cyane kutanyanyagara ku kazi ugakora ushishikaye ugakora ufite intego ugakora ushaka kugira ngo ibintu byawe bizarambe ikintu cyose tatu yakoraga ntabwo yagikoraga kugira ngo kirangire aho ngaho cyangwa se abone agisoje no yagikoraga n'umuntu uri kugikora kugira ngo kizarambe igihe cyose so reka mvuge bike kugira ngo n'abandi baraza kuvuga ibindi ariko mu by'ukuri iyo ni indangagaciro ni umuntu ni ibintu tate agiye dusigiye nk'abantu bamukomokaho twamwigiyeho kubikurikiza n'uburenganzira bwawe kutagurikiza n'uburenganzira bwawe ariko iryo ni isomo ry'ubuzima tate adusigiye reka nsoreze ahangaha mwakoze cyane kandi mukomeze mugire ibihe byiza n'umuryango wa tate twese muri rusange dukomeze twihangane murakoze cyane imana ibahe umugisha arakoze cyane Rutikanga na Kagema nagira ngo dusabe dusenge hanyuma hari abantu batagize umwanya wo gusezera dufate iminota mike kugira ngo dusezere duhite tunakomeza ko kwirimbi turashyingura hakurya iriya mu rugerero niho turibuze gushyingura ubwo reka duhaguruke twese dusenge Imana hanyuma tuze gusezera ku batabasha kugira uwo mwanya urakoze dusenge mubyeyi w'icyubahiro cyinshi imana yacu idukunda uri imana ikomeye y'icyubahiro cyinshi n'urukundo rwinshi izina ryawe ryera rihimbazwe tugushimiye uyu mwanya mwiza tumaze ahangaha umwanya twumvise ubuhamya bwiza kuri uyu mubyeyi yabereye ishuri abuzukuru yabereye ishuri abana yabyaye abasigiye isomo ryiza mu buzima bwabo uzabarinde gutatira igihango uzabahe kuba abanyamwete uzabahe gukora umurimo kandi umurimo unoze uzabahe kubera abandi umucyo kugira ngo ubwo uzerekanwa uturutse mu bicu ari abuzukuru be ari abuzukuruza be ari abana be ari inshuti n'umuryango ari abari aha ngaha twese tuzahure ku nyanja y'ibihe duhimba izina ryawe gahunda
zaberaga ahangaha zigiye gusoza hari izindi dutegereje imbere yacu yo guherekeza uyu mubyeyi wacu nazo turazikuragije kugira ngo ukomeze kwigaragaza nk'Imana kandi ubwo zisoza amahoro twese turafatanyiriza hamwe guhemba izina ryawe tuyikwamaje mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu amen reka dusabe muri protocol badufashe kuyobora abantu batabashe gusezera turaza gukoresha uyu muryango kandi naniho tuza gusohokera abashe gusezera baba batangiye kujya mu modoka nakoze Imana ibamugisha turaba turi kuririmba ya 39 komeze nge niringira amaraso y'umukiza sinagira undi nigana keretse Yesu wenyine nikomeze kurutare n'ahandi abicaye mukomeze mwicare kugira ngo tugendere kuri gahunda tutaza guhurira mu muryango twese reka muyobore gahunda ya protocol umwijima numpomesha ni ringirimba ba babishe umba wasiwe ibibera hani wawe wasiwe uko buke yukobije birushaho kuba bibi kiwo ushaje wasiwe cyangwa se abagutuye nibo bashaje morani bazaha ahugeze hose barabogoza Girene amakuba yarugarije abantu urashaje wasewe ukira mawari mwiza ariko n'ubu urahuzagurika turahangayitse ntituzaho tuganisha ahazaza hawe Wasiwe ukira mawari mwiza ariko n'urubu urahuzagurika turahangayitse ntituzawutuganisha ahazaza hawe Nahimana inzara indwara z'ibyorezo Ibyiki gihe ko bikabije isirajya he Ubutayu ugeze hose tugane he Ubutaka nabwo ntibukitwerera none tugane he Arabitwa ko bakomeye barugarijwe araboroheje mugenzi bose ni kimwe iby'ubukungu ku isi yose ibikizewe dore n'ibihugu by'ibihangange biratinye wasewe ukire mawari mwiza ariko n'urubu urahuzagurika turahangayitse ntituzaho tuganisha ahazaza hawe Nahimana wasewe ukire mawari mwiza ariko n'urubu Nahimana
dusaba abantu bose kwicara dutangire gahunda mbere yuko imvura ikomera murebe abakecuru bicare mu myanya y'imbere ya dutangire gahunda abari muri protocole mudufashe twakire bantu abaterura umubiri nagira ngo mutangire muterure imvura itaraba nyinshi tube tuyivanye dufate ibyicaro abagishoboye nyabona muhagurukira abasaza n'abakecuru wabaze ko afite umutaka mu modoka yadufasha kugira ngo bize gufasha abantu bari bufate ijambo Eka duse nabakomeza gahunda nabona ni imvura isa nigabanutse tugiye kuririmba indirimbo imwe niturangiza Patrick Ngayire araza gusenga Japheti
hanyuma dukomeze gahunda. Reka umuyobozi w'indirimbo aturebere indirimbo y'ijana na 82. Umunsi w'ihumure uregereje, tugakira ibi byose bitwugarije ubwo Yesu azabagarutse. Reka bariyo turirimba. Gereje Yesu azazaho nibwo azajyana bana be bizeye bigira iwabo umusekuta ikaweyuye umwijima utangiye gutambika bugiye gucya ubutumwa bwiza nibuhetura isi yacu umwamazasho kazabidatinze atujyaniwe umuseku utangiye gutambika weyuye umwijima umuseku utangiye gutambika bugiye gucya gawe n'abamarayika batabarika azatsembahe bihumanya byose ntacyazasoma utangiye gutambika weyuye umwijima umusekuta ngiye gutambika bugiye gucya babatandukanije bazabonana rekongera kubogoza Mariya bikubwe neza umuseku utangiye gutambika weyuye umwijima umuseku utangiye reka duhe Imana icyubahiro maze dusenge. Uhoraho data twese Mana igira ubuntu bwinshi mucunguzi w'ubugingo bwacu Mana idukunda kandi mubyeyi w'ibihe byose izina ryawe rihimbazwe. Biradukwiriye ko tugushima kuko wabanye natwe. Iyi si aho tugejeje urahazi n'intangiriro ndetse n'impamvu byose urabizi, ariko reka tugushimire Kristo wabaye igitambo akaba umwunzi ndetse akabindishya icyaha cya mwene muntu. Nubwo tugira ibyago tukagira abo dupfusha tukagira abava muri twe tugatandukana, ariko hariho ibyiringiro kuzashyiraho iherezo rya byose ndetse tugakina urupfu ku mubyimba tukarucunaguza. Kandi data mwiza dufite ibyiringiro yuko umunsi umwe tuzabaho badapfa, aho batarira, aho badakena, aho batarwara. Umuntu wese wagize amahirwe yo kugera aha data muha ibyo byiringiro, ndetse umuryango w'uyu mubyeyi twaherekeje bose ubaha ibyiringiro yuko umunsi umwe ari inshuti ari abana ari abavandimwe mbese ari abizera basenganaga nawe by'uko umunsi umwe Imana izazanana n'abera bose bumviye Imana babanye na Yesu nk'umwami n'umukiza wabo. Turi muhira nyeko urupfu ntabwo ari ikintu gishya uhereye mu mateka ya Bibiliya mu bantu babayeho kera urupfu bagiye bagundagurana narwo, ariko twabonye ko babaga bafite ibyiringiro
Mose yarazi ko agiye gusinzira Imana imaze kumubwira ubwoba n'urupfu ahubwo afite umwanya wo kuragiza Uwiteka kandi yibutsa abantu ko uko Imana yabanye nabo izakomeza ntabwo rero Mose yarateye ubwoba n'urupfu nubwo hari gereza ariko hari impungenge gituma atagira urupfu atagira ubwoba bw'urupfu mu gitabo cyitwa abakurambere n'abahanuzi bavuga neza yuko mbere yuko Mose apfa yabanje kuzura Mwuka Wera yaramusanze ndetse aramwuzura amuganiza mu buryo budasanzwe kandi muri uwo mwanya hari ibintu ngo yeretswe mbere yuko asinzira icya mbere ngo yeretswe Yesu Kristo aje kuri iyi si aje gucungura abanyabyaha kandi yerekwa ko n'umwana w'Imana nawe iyi nzira azayinyura cyigisho kivuga ngo urupfu rwa Mose icya kabiri yabonye iminsi y'imperuka uburyo izabigoye abona uburyo tuzagundagurana n'iminsi y'imperuka ariko nanone abona ko hazaba harimo abana b'Imana bazasanganira Kristo ubwo azabagarutse yongera kubona uburyo mu gihe kiri imbere ngo abantu bazarwanya ijambo ry'Imana bagahindura amategeko y'Imana ariko muri iryo yerekwa yongera kwerekwa bazashikama banambye ku mana yabo iyerekwa rya nyuma yagize ngo yabonye Kristo agarutse asanganiwe n'abantu bavuye mahanga yose amoko yose indimi zose basanganira Kristo kandi ibituro by'iyasa abantu basanganiye umwami wabo Mose rero yarabyitegereje ndetse indirimbo tuzaririmba Yesu agarutse yitiriwe Mose baravuga ngo tuzaririmba indirimbo ya Mose n'indirimbo y'umwana icyo gihe rero tuzadutsinze kandi urupfu ntiruzongera kubaho ukundi iteka ryose wagize ibyiringiro mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli mu bice 12 nawe hari icyo avuga Daniyeli 12 Daniyeli yerekwa iminsi y'imperuka maze icyo gihe Mikayile wa mutware ukomeye ujyagarikira abantu bawe azahaguruka hazaba ari igihe cy'umubabaro utigeze kubaho uhereye amahanga yabereyeho kageze icyo gihe Yesu azaza hari ingorane zitigeze zibaho kuva isi yaremwa hazaba hari ingorane zidasanzwe muri izo ngorane zihari z'uburyo bwinshi hari n'abatabona n'uko baherekeza abantu babo twereka dushimire ko uyu mubyeyi tubashe kumuherekeza ejo bundi muri covid nigeze nshingura umubyeyi nta usohoka mu nzu icyo gihe bari abantu 8 nibo twari twemerewe maze akiyongeraho n'abigisha babiri bakaba 10 nibuka uyu mubyeyi kubera ko imipaka yari ifunze yari afite abakobwa 3 igoma ntabwo bashoboye kuza kumuherekeza igitangaza cyabayeho bari bahagaze ku mupaka hariya ku karundo kubahazi natwe turi hakuno hagati yacu hari abasirikare icyo bakoze bari bafite ifoto ya mama wabyara natwe dufite indi baririra hakurya natwe turi hakuno hagati yacu harimo 5 ariko ntabashobora kwambuka maze guherekeza uwo mubyeyi muri izo ngorane rero zo mu minsi y'imperuka zidasanzwe twe dushimire ko Imana yemeye ko duherekeza uyu mubyeyi kandi nk'uko benshi babivuga yagize amahirwe arera abana barakura uyu munsi baramuherekeje ariko hari abandi batagira uwo mugisha abo ugasanga basize abana ari impinja abona bo turabazi turabazirikana twese turi munsi y'ingorane isi yuzuye ibigeragezo ariko duhumure umwami wacu ari hafi kugaruka Daniyeli aravuga ngo kandi benshi muri bo bazaba barasinziriye mu gitaka bazakanguka bamwe bazakangukira ubugingo buhoraho abandi bazakangukira gukorwa n'isoni no gusuzugurwa iteka ryose kandi abanyabwenge bazarabagirana nk'umucyo wo mu isanzure ry'ijuru n'abahinduriye benshi ku bukiranutsi bazaka nk'inyenyeri iteka ryose Daniyeli yerekwa imizuku ibiri hari abazasanganira Kristo abandi bamuhunga hari abamukoreye hari abataramukoreye icyakora abahinduye abandi bakaba abana b'Imana bazahora baka nk'inyenyeri iteka ringana iki ryose ubwo rero duherekeje mukecuru twatugiye gusiga umubiri aha ngaha
dufite byiringiro ko nkuko Mose yabonye Yesu agarutse abantu bazutse basanganiye Kristo dufite byiringiro ko Yesu nagaruka tuzongera kumubona tukabantu buziraherezo si we wenyine hano hari abantu benshi ahandi bituro byaruzuye ejo bundi musibejo narangaha duherekeje umusaza wasenganaga n'ubundi ni umukecuru bose barabizera barurembo nubwo ataragishobora kujya mu rusengero ariko yari umwizera w'itorero ryacu aha rero hari abantu benshi ariko Yesu nagaruka ibituro biziyasa hanyuma abazabakiriho n'abasinziriye dukora iteraniro rimwe tujye gusanganira umukiza mu kirere aho rero niho tuzaba nta marira nta gahinda nta gutandukana kandi tuzabana iteka ryose reka mbasabire ngo mwese mu miryango yanyu mube abahanuzi b'Uwiteka nkuko Mose yabaye umuhanuzi mukorere Imana mugifite ubuzima mukorere Imana mukiri bazima mukorere Imana mugifite uburyo nubwo twasinzira tuzabane muri yasi yindi Imana ibidushoboze twese mu izina rya Yesu reka duhamagare adufashije guterura abazi hano dusabe n'abana bamukecuru n'abuzukuru bazire rimwe muryango wa hafi nubwo twese turi umuryango wa hafi ariko hari bene nyina hari abere nyirasenge abo ngabo baze duherekeze mukecuru tugize n'amahirwe imvura iragabanutse kandi n'abakozi ba hano barabadufasha hanyuma wa muyobozi w'indirimbo arakomeza atuyobore mu ndirimbo nyuma muryango wa hafi wigire hano tuze guherekeza kuri mukecuru Tandatu na kane. Tuhagarike kumutima. Vibwire Yesu. Vibwire Yesu. Nyokuburi tuza. Ihererane Yesu. Vibwire Yesu. Vibwire Yesu niwe chuti yukuri Mujya ku ruhande rumwe kugira ngo n'abarisige muri tent baze kubona ibiri kubera aho ngaho Usa nawe ku ruhande rwo hirya Yuhanye nawe yubana nawe cyane Aho imbere herekere aho bari gushyigura tuhareke kugira ngo abari muri tent nabo babone ibiri kubera aho ngaho Vibwire Yesu Vibwire Yesu Kuko twese tudashobora gukwirwa hariya nagira nsabe abandi basigare bicaye Ntabwo twakwirwa hari imbere twese Turaza kujya mu gihe cyo gutanga indabo Vibwire Yesu Vibwire Yesu Nibishoboka hari basigaye muri tete Tugirinde nshuti hwanye nawe Yubana nawe cyane Agira ngo ababishoboye barakurikira aho guterwa n'ibyago Vibwire Yesu Asaba bari imbere kubarimo gukingiriza bari muri tete Subura gakanye Dufashe bari imbere mu bashyire ku ruhande rumwe Ihererane Yesu Vibwire Yesu Vibwire Yesu niwe chuti yukuri Tugirinde chuti hwanye nawe Yubana nawe cyane Besubura ganyishwa bwo gupfa Vibwire Yesu Vibwire Yesu mbesura shaka ingoma ya Kristo ihererane Yesu Vibwire Yesu Vibwire Yesu niwe Ye nawe jubana nawe cyane Murakoze bajya bakunda kudusaba abakozi ba hano ko tudahagarara hejuru y'imva ngo duhagarare hejuru y'igituro
abahagaze murajya muherereka gatoya muhagarare hasi mwe guhagarara hejuru yimva hanyuma rero tugiye kumanura uyu mubiri kandi turabikora turirimba indirimba 50 itubwira neza yuko ari gukiza twasezeraniwe twese abashoboye turirimba indirimbo bamanura umubiri ne twasezeraniwe n'Imana tugitegereze twizera ko dataki tubonereza aheza mwijuru tuzahurirayo bagenzi aheza mwijuru tuzahurirayo bagenzi tuzaririmbira mwijuru indirimbo z'abanyahirwe ntituzongera kubabara tuzaba dushize agahinda aheza mwijuru tuzahurirayo bagenzi aheza mwijuru tuzahurirayo bagenzi tuzasingiza data cyane ku mbabazi yatugiriye no ku buntu bw'urukundo rwe n'umugisha yatwungukiye aheza mwijuru tuzahurirayo bagenzi aheza mwijuru ayo tubone ku mwanya muto ariko mu kandi kanya ubuzima bwacu bukavaho niyo mpamvu tugiye gukoresha indabyo nk'ikimenyetso dushize rero uyu mubiri mu gitaka igitaka mu gitaka umukungugu mu mukungugu ariko dufite ibyiringiro ko impanda y'Imana nivuga abana b'Imana bazutse tuzongera kubona mukecuru tukabana ubuziraherezo kandi siwe gusa n'abandi benshi bizeye Kristo impanda nivuga tuzamusanganira turirimba indirimbo ya Mose Imana ibidushoboze mu izina rya Yesu Shingure nawo bashingure abashingure turakomeza kuririmba mu gihe bashingura Yesu ndagukunze rwose ndakwihaye inge sombizo sinzanzuko zingana ni wowe mukiza wanje mwiza nkuyobo ntabwo nigeze kugukunda nk'ubungubu ndagukunze kuko wabanje kunkunda waranyiguriye unkirize karvari
gukundi yikambaryama wa hambiki wenda bwo nigeze kugukunda kubungubu pere yubungu kunda nzaje za gufa za jango singe zitekanye humeka na huru puru za nyegu rira nzavuga nti ntabwo nigeze kugukunda kubungubu. Ubwo tumaze gushyingura, reka dusubire mu ihema kugira ngo abantu babone uko bakora umurimo wabo. Murakoze. Dukomeze abari hano imbere, abayobozi ba gahunda dukomeze turirimbe mu gihe abakozi ba hano baza kudufasha. Aho waduteguriye nzajya paguhamirize kiteka nzagu himbaza namba kambari tunganye ntabwo nigeze kugukunda kubungubu. Mirongo itatu n'umunani. Unambe kumana ntuyimure bona nuterwa n'impagarara uzagaruki rwana rutare iyo tugoswe n'ibyaha dukomerera kuri Kristo rutare niwe rutare kwisunga nitwihangana tuzaba mahoro tugeze imbere y'Imana nambere ukureja wihangana komeza ubutwa no kwitera rutaraduha uganziriza muri iy'isi y'igomero dukomerera kuri Kristo are niwe rutare twisunga kwihangana tuzaba mahoro tugeze imbere y'Imana nambere ukuri birakwiriye we kurambirwa zagororerwa rutareni duha mahoro tumaze guti ndibyago dukomerera kuri Kristo rutare niwe rutare twisunga nitwihangana tuzaba mahoro tugeze imbere y'Imana. Ijana
Tanchuti nziza nka Yesu ahabyo namahirwe kumwizera ku kwatwuzuzana se iyo tubabaye rwose dufitisha ki adusohoza kumana yun amaganya yacu nitugirisha byinshi tugatotezwa cyane byoye kudutera ubwoba tumwiringire rwose nta wundi wabidukiza abiduhemuraho Yesu azi intege nke zacu wisungu witeka nitugira ishavu ryinshi tukababara rwose Yesu ni uturokora ko meze umwizigire niba kugira rufumwa wisunga umwami Yesu ntazagira ubwa guhana juhora umwizigiye iyo ya 99 iyo nibutse umusaraba utangaza umwami nyirishema yatangiyeho ibyo nungukaga ntabwo mba nkibyitayeho nzi nuko ibyo niratanaga reba inkovu zo ku mubiri we wose zituma ngira ishavu n'umunezero hari ubwe shavu n'ibyishimo bijya bihuraha rutakikamba mu mahwa nari narazimiye meze nk'impabe ariko narokote kubwibyagobye tunzibukire ntagire ikindi niratanake retse umusaraba wawe naho ibyaremwe byose byaba ari ibyanjye ntacyo nabona na kugere urukundo n'ubuntu byaturutse mu ijuru bituma ndeka ibyanjye byose 62
ijana na mirongo itandatu na kabiri. Ijana na mirongo itandatu na kabiri. Umukiza aranyobora birampagije rwose sinshidikanye impuheze kuko njya nzibonaho amahoro yo mu ijuru yanyuzuye umutima sinzatinya na hatoya kuko Yesu anyobora sinzatinya na hatoya kuko Yesu anyobora umukiza aranyobora akanampumuriza iyo ngeze mu makuba ntamvirira na hato bona nubwo nateguza yandamira kamfasha ahora nyita witeka ntacyo nzamuburana ahora nyita witeka ntacyo nzamuburana umukiza aranyobora niryo humure ryanjye niuza pazuburame nje mpora muhimbaza ntacyatu mandi nyurupfu mfite ryo sezerano zayandirimbite kandi Yesu ni unyobora zayandirimbite kandi Yesu ni unyobora ijana na mirongo itandatu na kane. Nicaye imbere ya Yesu mpabonera ihumure n'ahantu h'igikundiro icyampa nkahibera iyo nicaye imbere ye kumenya ubugoryi kumuhanga amaso nibyo bimpa gukiranuka kwicara imbere ya Yesu nta mahirwe arutayo niho nsigibimbabaza kumva nduhutse rwose iyo nicaye imbere ye kunda kumuganyira nawababarana nanjye maza kampumuriza Yesu mpa umugisha wawe dore ndategereje ndeba n'imbabazi zawe menye kunyitayeho umutima wawe Yesu nyeza nkubonerere
yuko mporana nawe. Ijana na mirongo itatu n'icyenda. Nabonye inshuti hebuje yankunze ntaraba ho yanyiyegeresheje ineza n'urukundo rw'iteka bituma dushyikirana ubu datandukana ko nduwe nawe n'uwanjye ibi hebidashira nabonye inshuti hebuje ya mbere y'impongano uretse ibyo kumpa ubugingo yaranyitangiriye ntacyo mfite nite cyanjye kuko tubisangiye ndamwiye guriye burundu ibi hebidashira nabonye inshuti hebuje nyir'ubutware bwose ni gwindindi shuko bukeye iza yeza mwijuru ibyiza byanshi gwimbere binsun biza mwintegere kankore noye kwiganda ngezu gwiza nduhura nabonye inshuti hebuje yimpu we n'urukundo ni indindi kanyunganira n'iyi ndengeri iteka mbese nikicya dutanya ko dukundana rwose ni by'iyisi cyangwa se urupfu oya zabuwiteka. Ijana na mirongo umunani n'icyenda. Twabuze gakondo muri iyi si tuyirimo turabasuhuke ari kwiki tunezeza nuko dushaka gakondo irushaho kuba nziza twabuze gakondo muri iyi si tugamije y'iwacu mw'ijuru niyo siyo nihoraho ifite umucyo udashira ihorira bagirana mbega uburyo tu zanezererwa aho abage batuma uruho icyampama baba none kaguruka nkigirayo nkiba nira nawe mwami mutima wanjye reka kuganya dori imana yangeneye nicyo kiza nicyo kiza nge nkomeza kwiringira ngezu bwiza mpamagara. Turi
turirimbe 192. Reba Yesu ku musaraba, reba uko twatumye agirirwa, ugukara guhamagara, ngwino musange, duhimbaze izina rye. Duhimbaze izina rye, yaducunguje amaraso ye, Yesu ahimbazwe, Yesu yambatuye mu byaha, atura mu mutima wanjye. Ni uzana mwihumure, Yesu ahimbazwe, duhimbaze izina rye, duhimbaze izina rye, yaducunguje amaraso ye. Yesu ahimbazwe, niwe soko inkeza w'ibyaha, narayiyuhagije ndera, ziyuko ineza izaramba. Yesu ahimbazwe, duhimbaze izina rye, duhimbaze izina rye, yaducunguje amaraso ye, Yesu ahimbazwe, muze ku isoko y'agakiza, maze muyiyuhagiremo, irabe zaho ibyaha byose. Yesu ahimbazwe, duhimbaze izina rye, gera duhimbaze izina rye, yaducunguje amaraso ye, Yesu ahimbazwe. Barakoze cyane. Tugeze mu gihe cyo gushyiraho indabo ku mva. Tugiye kujya duhamagara abajya gushyira indabo kugira begere imbere, ariko aho bitari buze gukunda baraza kujya bohereza ababahagarariye. Nagira ngo duhere ku bana ba mukecuru bose bigira imbere baza gushyiraho ururabo. Hari abari buze kudufasha kubatambutsa mu mutaka, reka Peta dufashe abashoboka. Abana ba mukecuru bigira imbere, abashoboye mufashe muzehe hariya mu mutsindagiza agera hano imbere. Igihe byabaga bari bakiri ahangaha, abandi basubireyo, umuryango we musange hano, umuryango wa byabagabo utangururaho.
abana babyabagabo bigere imbere abandi mwe musubiye murakoze akurikiraho umuryango wa Gilbert usanga umuhagarariye aze igira imbere umuryango w'abagabo urakoze umuryango wa Gilbert nuhava arazi uhagarariye umuryango wa Donati wateganyije guhagarara umuryango wa Donati naze ashyireho ururabo urakoze uhagarariye umuryango wa Donati reka dusaba umuryango wa papa nawe wigira imbere umuryango wa papa urakoze umuryango wa kabera nawe wigira imbere kadusaba umuryango wa Jeune nawe wigira imbere awuze ushyireho indabo kumva urakoze ajya nsaba umuryango wa Bukambiza nabo bigira imbere abashoboye kuwuhagararira ko bose batashobora kugera hano imbere
urakoze nagira ngo nsabe umuryango wa Sebugwira ugira imbere uraza guhagararirwa na Serushyana by'abagabo Zentoni Nyandagazi na Makemwe baze bahagararira umuryango wa Sebugwira Serushyana by'abagabo Makemwe Ntoni na Nyandagazi igira imbere duhagararira umuryango wa Sebugwira bafashe kubazamura ngaha rakoze umuryango wa Sebugwira nagira ngo nsabe umuryango wa Nyamurwana wigire imbere na ushyireho ururabo umuryango wa Bakata ube uri hafi nawo wegera imbere muryango w'abakata muryango w'abakata wegera imbere igira imbere n'umuryango wa Bakata awushyizeho ururabo najya dusabe umuryango wa Bukwikwi wigira imbere nabo ushyireho ururabo kumva umuryango wa Bukwikwi wigira imbere muryango wa Kirigi nawe wigira imbere muryango wa Kirigi uzushyireho ururabo kumva dusaba umuryango wa Karambizi nawe wigira imbere ushyireho ururabo kumva
umuryango wa Karambizi. Abize uyu n'umuryango mukecuru yavukagamo wo Karambizi ni musaza we bikaba ari umuryango wa mukecuru aho yavukaga. Arakoze. Reka sabe umuryango wa Kagabo nawe igira imbere. Umuryango wa Kagabo uze utange urura. Jango akagabo wigira imbere. Umuryango wa Kagabo mwakoze mwaje muri umubare utubutse. Oh, hari undi wari ugarukiye mu nzira. Rekaze nabo basange aho ngaho n'abafate ku ifoto. Umuryango wa Kagabo urakoze. Nagira nsabe umuryango wa Karera wigira imbere. Umuryango wa Karera. Umuryango wa Karera urakoze. Ndasaba umuryango wa Nzayi Rwanda Taxis wigira imbere nawo. Taxis umuryango we. Asaba abahagarariye itorero ry'abadivantisite umunsi wa karindwi nabo bigira imbere bashyireho ururabo kumva. Abapasitoro nagira ngo mbasabe mwigire imbere. Arakoze mu itorero. Umuryango wa Rukundo nawo wigira imbere.
mugiye umuryango w'urukundo rw'ishyiraho reka nsabe umuryango wa Murindangabo nawe wigira imbere nawe uze ushyireho indabo Ndasaba abo muri Nyabihu District baze nabo bashyireho ururabo abakorana na Angel baze nabo bashyireho ururabo urakoze abakorana na Angel mwakoze cyane kuza kumutabara ururabo rwa nyuma ruratangwa n'abuzukuru ba mukecuru bose abishoboye baze begere imbere abuzukuru baze ururabo rundi wabaza tumenye habaye hari abazanye abaye hari ababo batatumenyesheje baza kutubwira urwo ni rwo rurabo rwa nyuma rwari rwatanzwe kuru abuzukuru mwigira imbere ubu nawe ni umwuzukuru mwakoze cyane muryango nagira ngo dusabe pastora dusengere nyuma turaza gusaba umukuru w'umuryango watugezeho ijambo ry'umunsi ageza ku bantu bateraniye ngaha murakoze cyane mbere yuko tuza gusenga reka nanjye nshimire abakuru b'itorero ba Mbugangari cyane cyane ku ishami rya Rurembo twabanye ariko by'umwihariko nshimire Pastor Nsengayire Japhet uriya ni umunyamabanga nshingwabikorwa wa Firidi Nyagatare ariko muri byumweru bibiri ari gukora amavuna hariya Rurembo abari mu rugo nimugora kwa mukecuru mwabonye ko yavuye hafi saa tatu zarenze aje kubana natwe n'uyu munsi yabanye natwe rero ni benshi bo gushimirwa ariko twamushimiye cyane ubwo ari mu giterane kizamara ibyumweru bibiri nimumara kurira mukecuru agahinda gashize rwose nawe muzamusure ku rusengero abagezeho ijambo ry'Imana twabonye ko ibiri mu isi byose bizarangira ariko ijambo ry'Imana ryo rizahoraho iteka ryose kandi Mose abwira abantu ngo muzakomere ku mana yanyu muzagusenga mukomere kuri Yesu mu izina rya Yesu tugiye gusaba Pastor Rutika nga Jean Paul atwakira umugisha noneho namara gusenga ubuhagarariye umuryango araza tugezeho gahunda zindi zikurikiraho Pastor Rutika nga amaze gusenga twese duhagaze dusenge Imana n'abambaye ingofero bagerageze kuzikuramo duha Imana icyubahiro turagushimye turaguhimbaje mu ngero ubugingo bwacu izina ryawe rihimbazwe
tugushimiye urukundo rwawe rutarondoreka wadukunze urukundo rwatumye twitwa abana b'Imana kandi koko niko turi mwami Imana ubihimbarizwemo by'umwihariko tugushimiye umunsi mukuru reka tuvuge ko ari umunsi mukuru kuko hari urupfu rutwara benshi rutwara abana bato yewe rutwara n'abakiri mu nda rugatwara abasore kandi icyo gihe tuba tubogoza amarira ariko tugushimiye uyu mubyeyi wacu wahaye igihe cyo kurama imyaka 97 ni imyaka myinshi cyane ni bake cyane bashobora kwigezamo tugushimiye ko wamuhaye urubyaro nubwo bashavuye ariko mwami Imana n'ibyishimo kuko baherekeje umubyeyi wabo twe abagihumeka uturinde kongera kubogoza amarira ngo buri muntu wese umurinde mu mayira nyuramo turinde kugwa no kuvunika uturinde icyago cyari cyo cyose cyakongera gutuma twongera kubogoza amarira iryo nitugera amacumbi yacu amahoro izina rya rikomeze gushyirwa hejuru dusabiye umugisha utagabanije urubyaro rwe ari abana yabyaye abuzukuru be n'abuzukuruza be mwami Imana baramubuze ariko twese uduhe kugira ibyiringiro ko muri cya gitondo cy'umuzuko abasinziriye muri wowe bazakanguka ndetse n'abazabakiriho twese tugusanganire mu kirere ibi byiringiro bya buri wese kugira ngo twe gutezuka mwami Imana turinde gucika intege no gusubira inyuma ahubwo dukomereze ibyiringiro n'uwishura twese ko turahangaha tuzagusanga tufiteho ibyiringiro mu izina rya Yesu reka dusabe muze Paul aze avuga ijambo umukuru w'umuryango urakoze rukundo nsanga mbere yo kugira icyo mbageza nababwira ko washinguye nyirakuru umwuzukuru washinguye nyirakuru ni rukundo rukundo rero umuryango ukabugahaye inka bahita ngo ni inka y'imvacyuro rero mbere kugira ngo ngire n'ikindi mvuga ndabamenyesha ko hari undi mushiki wacu washaje ni mushiki wacu ni nyina wa Kariwabo na Gaseja akaba nyirasenge wa Zefani ariko nawe yarakuze nawe twamusabiraga kwigendera rero bavandimwe nukuri ndabashimira ndabashimira mwe mwese mwageze hano ngashimira abasigaye mu rugo ngashimira n'abatashoboye kuza ariko bari kumwe natwe mu masengesho bari kumwe natwe ku mutima ndashimira abapasiteri badusabiye kuva hariya ku nziwe kugeza hano tukiri kumwe nabo imirimo myinshi nubwo ni yari imirimo yabo ariko barafite imirimo myinshi kuko bari mu gihe cy'amavuna turabashimiye mwese muri rusange ubu rero tugiye gusubira hariya twahagurukiye niho turi bukarabire andi magambo turababwirira hariya murakoze
bagiye kwirirwa nagira ngo ubwo buri wese amaze kugira icyo afata duhereze umwanya mukuru muryango agira ijambo ageza ku bantu bicaye hano barakoze nasabaga ko njera karahuri na karingo bazana Karauri, turamukeneye hano. Aba ni abakobwa ba mukecuru mu buhamya bwatanzwe bagiye banabashimira ukuntu bitaye ku mukecuru wabo mukecuru wanyu aragiye mwarimu ufite iwanyu ntimutekereze ko mubuzi iwanyu n'ubundi umuryango uracyahari muracyafite iwanyu ntabwo muzava mu muryango n'ubwo mwashakiye ahandi rero nk'uko umuco wa kinyarwanda umeze umukobwa cyangwa abakobwa bahambye umubyeyi wabo babaha inka y'ikiriyo inka y'amarira rero tubahaye inka y'amarira ngene mwicarire rero bavandimwe twigeze iriya kwirimba dushimira abantu bose numva na hano twabikomojeho reka twongere tubashimire mwese aba hano abaturutse kure mwigomye umwanya wanyu muza kutugumanya none turabashimiye mwese uko muri rero ibyo mwadukoreye turabizirikana natwe aho muri mwese mu byiza no mu bibi tuzaba turi hafi yanyu turabashimiye mwese abatubwirije n'abandi bose bavuye kure n'abavuye hafi turongeye kubashimira imana ibahe umugisha ikindi nabwira rero uyu mukecuru yashaje kwa gatatu ubu ni ku cyumweru ntabwo twavuga ngo dukomeze ikiriyo ni ukubona abantu ikiriyo rero kirashoje gusa abatuye hafi ntibabura kuzabareba by'abagabo niwe mfubyi usigaye wenyine muri iyi nzu
Nukuri muze muza kumureba mugumanye. Oya mwewe guseka niwe mfubyi sigaye. Rero tu abagishoboye kwicara turi kumwe dusangira gafanta murakoze. Injire batangira kuyarurira murakoze. Jesus, the divorce and I'm not me, it's your wife.